Bene data ndabasuhuje, reka dukomeze twumve ijambo ry'Imana uyu munsi. Isomo ry'uyu munsi ndashaka kukubwira ngo kubaho tudafite ubwoba ahubwo twiringiye Imana. Tubeho tudafite ubwoba ahubwo twiringiye Imana, kuko ubuzima tunyuramo buteye ubwoba. Ubuzima turi kunyuramo dufite uyu munsi wa none harimo byinshi bidukanga, ariko kuko dufite Imana imitima ntikomere. Imitima ntikomere kandi twiringire ko Imana hari ibyo yakora umuntu atashobora, ari ibyo Imana yakora mugenzi wawe atakora, ariko kubera ko dufite Imana byose birashoboka. Ijambo ry'Imana riri mu Bafilipi ibice 4, umurongo waho wa 6 ari kuvuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye kandi mushima. Impano dufite hagomba kugaragaramo n'iyo gushima Imana. Uko umuntu udashima ahora arinda ashima, Imana iramuha ariko ntibuke gushima, Imana ikamurwanira ntibuke gushima, Imana ikamurinda ntibuke gushima, ubuzima bwe bwose anyuramo ariko atashobora gushima Imana. Ni ukuri udafite iyo mpano yo gushima Imana waba uringaye. Ngo ntugire ubwoba cyangwa ngo uhagarike umutima. We kugira ubwoba cyangwa ngo uhagarike umutima. Weho ntugire ubwoba cyangwa ngo uhagarike umutima, kuko kubaho twuzuye impungenge bitwaka imbaraga kandi bikadutandukanya no kwiringira Imana. Tuba dufite ubwoba, Mana we, hari ubuzima tunyuramo bukadukanga, kuko umaze igihe nta kazi ufite, umaze igihe nta kazi ufite, warasenze Imana yarakumvise, umaze igihe nta kazi ufite, umaze igihe ni ukuri ucuruza bikanga, ariko igihe kirageze kugira ngo ibyiringiro by'Imana bigaruke ku buzima bwawe. Birasaba kugira ngo ugire isengesho muri wowe rizane igisubizo. Imana irifuza ko tugera ku buzima bw'uyu munsi dukeneye byose, nta gito nta n'ikinini, ahubwo twiringira ko byose Imana yabishobora, kuko hari igihe kigera ukavuga ngo Mana ngo umpaye na gatoya nagushima, ariko mu gato no mu kinini Imana ikwiriye guhabwa icyubahiro igashima, kuko Imana yabikora. Weho yishime, wo komeza intego yawe ushima Imana, kuko ibyo yakoze, yakurinze ibitaro, yakurinze uburwayi. Mu mpano dufite turakwiriye no gushima Imana. Iyo dusenga, iyo twiringiye, iyo tubana nayo ibihe byose, iyo niyo ikwiriye gushimwa. Ni ukuri n'iyo wanasaba akaje, ni ukuvuga ngo Mana biriya uramutse ubikoze nagushima, tuba twerekanye ko Imana ikwiriye kwiringirwa, izakora n'ibindi. Iyo uzamuye ishimwe ryayo, ntabwo ari we uri gushimwa, hashimwe Kristo, we wenyine gusa utwemeza kumwizera ibihe byose. Ongera wizere Imana. Iyo ncitse intege kandi ncogoye, nibuka kugarura ibyiringiro ku Mana, nkizera ko yandwaniriye n'ejo bundi yandwanira. Imana yarwaniriye Daniyeli bigera ku rugero aho asenga bamubujije gusenga, aravuga ngo ntiki cyambuza gusenga Imana yanjye kijya indwanira intambara zose. Bigera ku rugero bamujugunya mu rwobo rw'intare kubera gusenga, nta kindi ari kuzira, nta kindi kibazo afite, yemera kurujyamo arujugunywamo. Ariko kuko nta cyaha yari yakoze, yavuze ngo Mana kuko ntacyo nakoze, Imana yanjye ibasha kundinda kandi ikandwanirira. Bityo Imana ifunga iminwa y'intare. Hari iminwa y'intare, hari ukuntu abantu batuvuga cyangwa batubona, ariko Imana ikaturinda igafunga iyo minwa kugira ngo be gukomeza kutuvuga, be gukomeza kutureba, ahubwo Imana yacu kugira ngo yishakire ishimwe muri twe. Nawe rero Imana izakurwanya nk'uko yarwaniriye Daniyeli, aho abantu bazavuga ngo mbese uracyariho, uracyakomeye, uracyakora, Mana we, Imana iri kwishakira ishimwe ku buzima bwawe, ahubwo nifunge iminwa y'ibitwirukaho, y'ibiturwanya, y'ibituvuga, y'ibitatwishimira, ahubwo izina ry'Imana ryo rikwiriye gushimwa rigashyirwa hejuru. Nanjye rero Imana yagiye intabara nk'uko yatabaye Daniyeli. Hari igihe ujugunywa mu rwobo rwo gucika intege, rwo kujugunywa, rwo kwangwa, rwo gutukwa, rwo kuvugwa, ariko igihe cyagera Imana ikivugira, Imana ikakurwanirira. Nawe rero uyu munsi wa none, kuko nta cyaha kiri muri wowe, Imana ifunga iminwa y'intare, usohoke mu rwobo uri muzima, ufite ishimwe ry'Imana. Imana yongere ishake ishimwe ku buzima bwawe, Imana yongere ishakire ishimwe ku buzima bwawe, usenge. Igikorwa cy'uyu munsi ukwiriye gukora kugira ngo Imana irebe gukora kwawe n'impano yawe yuko iri kuyikoresha neza. Icya mbere, ukwiriye kwandika ibintu bitatu biguhangayikishije ukabyereka Imana, ubyegurira Imana, ufate umwanya ugire isengesho muri wowe, kandi muri ibyo bintu bitatu ubivuge amazina ubibwira Imana, Imana izagusubiza. Ese ukeneye akazi? Ese ukeneye imibereho mishya? Ese ukeneye iterambere? Ese ukeneye ubukire? Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona, kuko ubukire n'icyubahiro n'ubugingo no gukiranuka nabyo biri imbere yanjye. Iryo ni ijambo ry'Imana riri mu Migani ibice 8 umurongo waho wa 17. Rero senga usaba Imana nayo izakumva. Ikindi ngo hanyuma uvuge ibindi bintu bitatu ushima Imana yagukoreye. Kubaho kwawe, kuramuka kwawe no kwirirwa kwawe ni imbaraga z'Imana. Imana irakora, urakwiriye gushima Imana. Shima Imana kutari mu bitaro, ndetse n'uri mu bitaro ntabwo ukwiye gushima Imana, n'uri mu bigeragezo bitandukanye ntabwo ukwiye gushima Imana, kuko Imana iba yishakira ishimwe ku buzima bwawe. Si uko yabinaniwe, si uko idashoboye kubikora, ahubwo Imana igiye kugutabara muri icyo kigeragezo urimo. Wowe shima Imana, ugire impano yo gushima Imana muri wowe. Abantu benshi duhura n'ibigeragezo, ugasanga umukobwa afite ikigeragezo cy'uko yabuze urugo, ugasanga umubyeyi cyangwa umupapa afite ikigeragezo cy'uko urugo rwe rurimo ikigeragezo cy'intambara zikomeye zitandukanye, ariko ibyo byose Imana irabishoboye. Wowe yishime uyereke ko Imana ibishoboye, ko yagutabara mu rugo rwawe, ko yagutabara wa mukobwa cyangwa wa musore, ko Imana yagutabara mu buzima uri kunyuramo. Ese impano yawe uri kuyikoresha neza? Ngaho rero muri iyo mpano ufite uyikoresherezemo Imana uyishima. Reka dusenge isengesho ry'uyu munsi. Data wa twese, nyigisha kutiganyira ibintu byanjye bintere kubana nawe, ahubwo byose njye nkora ngushima Mana. Nyemerera wongere unyongere izindi mbaraga zo gusenga kugira ngo isengesho ryanjye rikugereho. Mfashe kwiringira, mfashe kugira icyizere cyo gukomeza kugendana nawe Mana. Ibyanjye byose ndabikweguriye, kandi unyigishe guhora nshima nubwo ntarabona igisubizo cy'ibyo ndi gusengera. Mana nyigisha gusenga, Mana nyigisha gushima, Mana nyigisha kugendana nawe. Imana yawe, Imana yanjye, Imana yacu, yakira ishimwe ryacu uyu munsi wa none. Amen.